Hago umuntu wese uhanura ashobora kujya guhanurira perezida. Hago bishobora kubera iki? Nta capacity afite. Imana rero itanga ya mpano ikurikije umuntu uko ameze naho Imana izagira gute izamukoresha ndetse n'ubwenge. Uyu mugabo yabihakanye. Yaretse nanjye nta gahantu, nanjye nta godi bu. Ni byiza yuko yibari deba. Ubundi reka nkubwire, Bibiliya itwereka Petero na Yohana buzuye ubuntu bw'Imana. Ngo abantu bava ngo aba bantu uko batize. Tubazi ubu buhanga ubu bwenge babikuye. Murakaza neza kuri Shiloh TV nk'uko dusanzwe tubimenyereye buri gihe. Ukore subscribe kandi ukanda akazogera kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu. Rero nk'uko mwakomeje kubidusaba mutubwira muti muzadurize buri abagabo kuko ari abagabo b'amateka bose kandi bavuye kure, Imana ikabagejeje kure. Muzabazane tugire icyo batubwira, tugire icyo tubasoromaho. Nk'uko rero niko nanjye nabigenje, fata urugendo njya kubashaka. None nahabahurije ngaba uko ari batatu. Iburyo bwanjye hari umugabo w'amateka muzi ku izina rikomeye cyane rivuga ngo zibura ibiri. Agarutse rero kari umukozi w'Imana. Amazina yanjye ni Reverence Kubwabo Edmond Corneille. Aha, nguyu rero iburyo bwe harundi mugabo w'Imana ni Prophète Ntivuguruzwa Evariste. Prophète Ntivuguruzwa Evariste yagarutse nawe, ndi kumwe n'umukozi w'Imana hano, iburyo bwe nawe natwibwire. Abantu bose natekerezaga ko babazi izina ryanjye, ariko hari abazi kana gato, arabazi wenda se ahazaza ejo hazaza, ariko ubundi ni Prophète Enoch Sibomana. Imana ibahe umugisha. Prophète Enoch Sibomana ngaba rero nabazanye ragira ngo tuze kuganira ikintu numva Imana ashize ku mutima kijyanye na mwuka wera. Abantu benshi babaho batemera ko mwuka wera abaho, bakabo batemera ko imano z'Imana zibaho, ariko reka mbibaze abakozi b'Imana, mwuka wera abaho koko? Mwuka wera abaho kandi arakora. Arakora. Mwuka wera Imana ishobora kumuha umuntu umeze ute? Uwizeye Imana wese wavutse ubwa kabiri ukijijwe Imana ni isezerano kuri twese. None se mukozi w'Imana, hari igihe usanga abantu mu matorero umuntu akamara imyaka itanu ariko bakajya bavuga ngo ntiyuzuye umwuka wera, kuko biba ari ibyo umuntu ashobora gutinda mu itorero cyangwa mu idini ataruze umwuka wera? Hari ukuzura umuntu wese wakijijwe wavutse ubwa kabiri yuzura umwuka wera, ahubwo babyitiranya no kuvuga mu ndimi. Aha, reka tubaze uyu mugabo nawe tubwire icyo abivugaho, kuko niko bimeze. Umuntu wese ukijijwe ahita ahabwa umwuka wera? Urakoze cyane. Ubundi umwuka wera ni impano twahawe nk'abakristo bakijijwe. Rero umuntu wese yamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza we abagomba guhabwa imbaraga z'umwuka wera. Guhabwa imbaraga no kuzura imbaraga no kuzura umwuka wera, ndashaka kugira ngo muze kubitandukanya, kuko tubana n'abantu mu rusengero hakaza umuvuga tumwe akavuga ati ndashaka gusengera umuzura umwuka wera, abantu bakaza niba bamuhabwa rero tamuhabwa ajye simbizi icyo mura nuko baza gusa, none umuntu akazagaruka nanone akavuga hakaza undi akavuga ati ndashaka gusengera umuzura umwuka wera, nanone akagaruka, bigenda bite? Baba baramuhawe nuko batabyizeye, bimeze bite? Ubundi igihe intumwa zari ziri mu cyumba cyo hejuru zitegereje ko mwuka wera azaza, Yesu yari yarazisigiye ibanga, arazibwira ngo nzagaruka kubareba, ndetse yari yababwiye ngo ntago nzabasiga muri mwenyine. Izo ntumwa rero zajya aho bita hejuru. Bibiliya iravuga ngo cyakora cyo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, bishatse kuvuga izi mbaraga nizo mwuka wera. Muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute nabamanukira. Rero ibintu bibiri bihari, nuko kuzura umwuka wera bitandukanye no kuvuga mu ndimi, nicyo uyu mugabo w'Imana yararangije gusobanura. Nakubwiye ngo umuntu wese wakijijwe yuzura umwuka wera, ariko si ko agira gute avuga mu ndimi, kuko nayo n'indi mpano. Iyo murimo muhamagara abantu mubasengera, urya mugiye kubasengera ngo bavuge mu ndimi cyangwa buzura umwuka wera, biterwa na kategori umuntu agezeho. Nakubwiye umuntu yamaze gukizwa, yakire Yesu Kristo n'umwami n'umukiza we, icyo gihe ahabwa icyo twita imbaraga. Aha, na uraza guhana uyu mugabo uri buryo bwanyu, nawe tumubaze mwene data, wabivugaho iki izo mbaraga z'umwuka wera cyangwa se kuzura umwuka wera? Wemera ko umukristo wese aba afite umwuka wera? Umuntu wese wakijijwe akakira umwami Yesu, ubundi kwakira Yesu bivuze message, uhawe nyine message. Yego. Noneho kandi mu yandi magambo wakiriye n'umwuka,
mbega umwuka wera aje muri wowe, aje muri wowe, ariko uwo mwuka atura mu mitima ubundi yejejwe abantu bamaze kumaramaza. Yesu yigeze abwira abigishwa be arababwira ngo ntabwo nzabasiga ngimfubye, tahubwo nzaboherereza umufasha ngariwe mwuka wera. Ngo kandi mwene data yabigaruseho ngo mwuka nabazaho ngo icyambere azabigisha, ngo icya kabiri ngazabamenyesha, ngo nibyo njyewe ntigeze mbabwira. Mbega ibiri mubwira ubw'Imana, mwuka wera ngo azagenda bijendeho abifate abituzanire. Noneho umwuka wera ku bakristo bose bukuri, uwo mwuka wera abari muri bo, abari muri bo kuvuga indimi n'ibindi byose ubwo ni ibimenyetso, ariko ubundi umuntu ufite umwuka wera kuvuga indimi ni impano z'umwuka, ariko izo mpano z'umwuka nanone ntabwo ari buri muntu wese uzihabwa, bisaba ko ari umuntu Imana itoranya, ari umuntu Imana yarangiza ikamiyegereza ikamuhamagarira inshingano, izo nshingano akagenda akazihagararamo neza akubahisha Imana muri ubwo buryo. Noneho bakozi b'Imana ndaza kubabaza ibibazo byinshi kandi ni ngombwa ko mubinsubiza kuko mwaje nyine nta n'ibindi. Mbo Bibiliya ivuga ko umucyo udashobora kubangikana n'umwijima, murabyemera? Ni ukuri. None kuki umuntu wuzuye umwuka wera ashobora gukorerwa deliverance akabohoka? Aba badayimoni baba batuye he cyangwa imyuka mibi bituye he? Njya mbibona umuntu avuga no mu ndimi ariko nkabona akorewe deliverance akabohoka cyane, bigenda bite? Mudusobanure kuko mwebwe mbaza umuzi wo gukoreshwa deliverance najya kumusobanura icyo kintu. Hari igihe abasizwe kujya mu mwuka umuntu arakura, niba mubonye umuntu avuga mu ndimi sibyo, hakaza undi muntu w'Imana nanone ashobora kuba amurushije gukura mu mwuka, urumva umwuka imbaraga ziri muri wa muntu zikagaragaza impinduka ku wundi, ariko si uko aba ari imyuka mibi imuvuyemo. Burya ntago aba ari imyuka mibi imuvuyemo, ntago aba ari imyuka imuvuyemo. Ni ukuvuga ngo umuntu wuzuye umwuka wera ashobora kuba birakomeye rero, umuntu wuzuye umwuka wera uremera ko ashobora kuba aboshye kandi yuzuye umwuka wera? Yego cyangwa hoya? Ntago mbyemera, ntago ubyemera. Koronere wowe bivuga iki? Umuntu wuzuye umwuka wera ashobora kuba aboshye? Si ngombwa ko muhuza mwese ibintu ngo mubyumve kimwe, kuko iyi ni deba. Mutubwire umuntu wuzuye umwuka wera ashobora kuwuzura kandi akaba naboshye? Ubundi cya mbere ndagira ngo nkubwire ko umwuka wera ugereranywa nk'amata. Amata iyo aguyemo akantu gatoya aba yazanye icyasha. Mu by'ukuri abantu bayita amata bakabona ko ari n'amata, hari n'ushobora gukuramo ka kantu we kubera nta nenesa agira akaba yagira gute akaba yayanywa, ariko n'ubundi nta kibuza kwitwa ya mata kuba ari iki? Kuba ari amata. Nubwo ushobora kuyabugura rero hari icyo ubwo waruwaje uravuga ngo mbese umucyo ushobora guturana n'umwijima? Ndagira ngo nkubwire ko umuntu ashobora kuzura umwuka wera ejo akagenda akagwa, kubera ko yawuhawe nk'ikimenyetso. Uyu mwuka ntabwo uri buhita ugenda, ahubwo urakomeza umutindeho, ukomeza unamubeho, kuko tuzi ko hari abantu b'abapfumu bavuga iby'ubupfumu bakavuga n'ibintu bigaragara kandi badafite iki? Badafite imbaraga z'umwuka wera. Uyu mwuka wera ushobora kugutindaho waraguye, ariko kandi ibyo waba uri gukora bikaba bigaragara nk'ubupfumu, nubwo bamwe batabasha gusobanukirwa ibyo ari byo. Mvuga kandi kantu uriya mugabo yaravuze bikaba bigaragara nk'ubupfumu gute? Kubera ko warangije gushyiramo cya gitotsi muki mu mata. Kibaye upfumu kuko ufite icyasha, ariko ubwo wari winjiye mu muhanuzi, mu muntu ufite impano. Niyo mpamvu ntago turahagera, ntago turahagera. Mutumishi wa Mungu, dore aho worongeraho iki umukozi w'Imana? Bo nshingiye kuri icyo kibazo ntago nemeranwa nabo. Sawa, wowe ubitekereza ute? Uyu mwuka wera turimo turavuga, yego, wabajije ngo mbese umucyo n'umwijima byakorana gute? Yego, y'umwijima uje umucyo urigendera, umucyo urahunga. N'iyo umucyo uje umwijima ufata icyemezo ukagenda. Ntabwo umuntu wuzuye umwuka wera agasubira inyuma hanyuma akinjirwamo n'imbaraga mbi z'umwijima, uwo mwuka wera aba yamaze kumuvaho, ahubwo Bibiliya irambwira ngo hari n'igihe Imana ihagarara ku bitugu by'abapfapfa ikaba yabakoresha.
ariko ikaba yavuga ibikomeye abahanzeho abahanzeho ariko atabarimo ariko uwo mwuka noneho rero reka mitema ari mungenge abantu bavukomeze bavuga bati se kuri ya muntu akora ibyaha ariko tukabona zikubwiriza cyangwa agira gute ibyo nonge kubyibaza gukumwuka rero ashobora guhagarara ku muntu umupfapfa akabura ubwoko bwe aha icyo rero icyo nicyo warugezeho iki ndagikunze cyane kuko numva turimo tugenda na 5 kwa 5 nukuvuga ngo mwuka wera ashobora kukuvaho igihe runaka bitewe naho uri cyangwa nibyo urimo nikubyemera uyu mwuka wera aragenda arigendera arigendera y'abantu basubira inyuma bakasa naho baba banyamubiri cyangwa bagakora ibyangwa n'amaso y'Imana uyu mwuka arigendera arigendera ntabwo uyu mwuka ashobora gukorera mu muvurungano ntabwo ashobora gukorera ahantu handuye kubera ko Imana yacu irera icya kabiri irakiranuka no mwuka wayo irawicariye uri munsi y'intebe yayo uwo mwuka wayo rero yabonye abantu bakomeje kuba babi arabahunga ubwo mwijima uhituza ni icyo warutubaje cy'uwo muntu ushobora kubohorwa kinjirwamo n'izo mbaraga nyine aba yarananiwe noneho nk'izo ndavuga nazo wenda nazivugaho kandi gatoya hari igihe abantu bavuga mu ndimi ariko atari ndimi z'umwuka wera ibyo nabyo ndagira ngo wenda abantu badukurikirana bagiye babisobanukira aha urumva rero ko hari ibintu birakomeye cyane mwabagabo mwe ndacyabaza ikintu cyo kubohoka nukuba ngo umuntu ushobora kubohoka n'umuntu wasubiye inyuma mbese ahubwo jyewe muze kusobanura ubundi umuntu abaho ati umuntu abaho ate eh fata mikoro neza tubwire ikintu umuntu abohwa none tuze kumenya aho tuza kurasira ikintu ngira ngo nkubwire cyangwa tuvugeho iyi si igoswe n'umuco n'umwijima uranye nkuko mwene data avuze ngo iyo umwijima ugaragaye umuco uragenda umuco waza umwijima ugahunga rero hari igihe umuntu aba ariho umwuka w'umwijima akagera mu bantu bariho umwuka w'umuco kuko imbaraga z'umuco ziri hejuru y'imbaraga z'umwijima icyo tugihurizaho imbaraga z'imana ziri hejuru y'imbaraga za satani uwo muntu uragomba kubohoka byanga bikunze ndabaha nk'urugero uzare utaye nk'ikintu hasi hatabona ukazana urumuri rwa rumuri rukwereka cya kintu byanga bikunze hari igihe rero umuntu azaboshye kubera yuko hari ibyamwatatse ni imyuka ya karande y'iwabo ni imbaraga z'iwabo ni imyuka y'imitererezanyo iyo ageze aho abana b'imana bari rero bagasenga wa muntu arabohoka arabohoka ndagira ngo mubaze ikibazo kiravuga ngo bibiliya iravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yabaye icyaremwe gishya ibya kera babishize umuntu ashobora kugira karande kandi muri Kristo Yesu yego cyangwa hoye ibi bintu ndagira ngo mbikubwire kuba muri Kristo ni mu mwuka uranyumvira iyo twizera twe tuba turi mu mwuka uranyumvira ariko ntibivuze ko wa mubiri utakurikiranwa utakurikiranwa umuntu agizwe n'ibyiciro bitatu urabizi umwuka umubiri n'ubugingo uranyumvira ubugingo bwaba buzima roho nzima uranyumvira ariko umubiri ukarwanywa niyo mpamvu tunarwara kandi turi abakirisitu tukagera naho dupfa ni nayo mpamvu Paul yavuze ngo wahirwa wapfapfiriye mu mwami ngo baruhuke imiruho n'imihati warwara kandi ubugingo bwawe ari buzima sinzi niba ubyumvise ndabyumvise birumvikana rero ko umuntu ashobora kwicaramwe gishya ariko none agifite imbaraga zimukurikirana za karande cyangwa se izomuterereza zihora ku buzima bwe aha rero turenga icyiciro cyo kuba twahabwa umwuka wera mwavuze ko umukristo wese agomba kuba afite umwuka wera nubwo yaba atabizi ariko ubu muriho noneho rero hari abemerewe guhabwa ibimenyetso byawo n'abatemerewe kubihabwa murasubiza ntekereza ko Imana ibitanga itarobanura ku butoni ariko Imana ibiha bishaka gukoresha ndaguha nk'urugero abakurikiraga Yesu bari benshi yari afite abigishwa benshi ariko yatoranyijemo abo yita intumwa ze si uko abandi yari abasuzuguye ahubwo yatoranyijemo abashaka muri 12 hari abo Yesu yisaba Buwanerege bivuga abana b'inkuba Petero Yohana na Yakobo si uko abandi nabo yari abanzi burya ni nayo mpamvu iyo dusoma Bibiliya ugasanga ngo Petero na Yohana baragendanaga buriya bagendanaga bose bari kumwe bari intumwa za Yesu ariko iyo urebye impano y'ibitangaza yagiraga Petero yagiraga Petero nukuvuga ngo Imana ishobora guha umuntu uko ishatse iguha uko ishaka none se uko dufite abantu bajya gusengera impano bagasenga 20 n'umwe agasenga 40 agasenga 70 ngo bahabwe impano icyo cyo mukivuga wiki niba Imana ishobora kuguha ishatse nkanjye impano yamaye yayimaye narasenze narakubutse namaze imyaka 3 n'amezi 6 mvuga indimi ariko narahabwa impano y'ubuhanuzi naje guhura n'umugore umwe rimwe ndamusuje cyane aherereye yanywezeho gusa yagize gutya ngo pokeye
mitampoke ya yerekorera manuka abavuta rata none ibyo ababisengera n'abatabisengera ko muvuze ko ari ubuntu bw'Imana Imana yatoranyiriza umuntu bigenda gute urakoze cyane nkuko abivuze impano y'Imana iyitanga ikurikije imbaraga y'umuntu uko agiye gukora Imana ishime amen niba jyewe narahamagawe urugero mba mukabari mvuga cyane hari impano nzahabwa yo kuvuga cyane kubera ko naho nabaga hari ibintu nabagamo byagiraga gute byatumaga mvuga cyane buri yiduhamagara iratuza iduhamagara ifite nuko iza ubwenge bwacu ntago umubyeyi ashobora gufata ijerekani ya litiro 25 ngo ayikorere umwana w'imyaka 3 ntago bibaho ni nayo mpamvu impano Imana izitanga ikurikishe capacity y'umuntu aho yaciye n'iki Imana yagira gute yamukoresha Imana ishimwe. Rero ntago Imana ishobora guha nk'impano yo kujya guhanura guhanurira nk'abaperezida n'urugero. Ngo Imana ishobore kuzabiha umuntu utarize cyangwa udashoboye guterura impano yo guhagarara uri steady imbere y'abakomeye. Ntago umuntu wese uhanura ashobora kujya guhanurira perezida. Ntago bishoboka kubera iki? Nta capacity afite. Imana rero itanga ya mpano ikurikije umuntu uko ameze naho Imana izagira gute izamukoresha ndetse n'ubwenge. Uyu mugabo yabihakanye. Nanjye ntaga hantu. Nanjye ntago ndi bu. Ni byiza yuko yibari deba ubundi reka nkubwire bibiliya itwereka Petero na Yohana buzuye ubuntu bw'Imana ngo abantu bava ngo abantu uko batize ko tubazi ubu buhanga ubu bwenge babikuye ngo ariko bibuka ko ngo babanye na Yesu reka ndagira ngo nkubwire umwuka weri yakurimo impano y'Imana ikurimo ndabaha nk'urugero nge n'uyu twaje twahanuriye abaperezida batandukanye urumva reka nkubwire twinjiye mu ngo z'abantu bakomeye Imana ishimwe cyane ni nabo Imana yagiye ikoresha bakaturira amatike y'indege twebwe twakoreye Imana njyewe tutazi icyongereza uburetse tutazi icyongereza nta gifaransa tuzi nge ndibuka bwa mbere nurira indege mwene data yigeze kubivugaho kurira indege bwa mbere gusoma byari ikibazo kuko byaga byanditse mu ndimi tutazi ariko umwuka wera aratuyobora turagenda imirimo n'ibitangaza birakoreka ahubwo icyo nge wenda navuga kuri mwene data gatoya hari message wenda tuvuge Imana itaguha urumva bitewe nuko hari undi yateguye yika ariko suka Imana itankoresha n'ururimi ntazi nkaruvuga byigeze kukubaho byagiye byambayeho rwose byambayeho turi arusha muri Tanzania uvuga igiswahili nta giswahili ntacyo waruzi ariko nagiye ndavuga abazankurikira barimo ba Jose bari i Burundi bakoraga muri UN bazabihamya turahantu bita kigenje Imana yadukoresheje mu ndimi tuvuga indimi turahanura mutarigishije reka nkubwire Imana ivuze ngo genda nta bariyeri iki kintu ndakikubwira nge bwa mbere ndibuka njya arusha ubwo bwa mbere ngende nge nagiye na bisi zitwaga za regionale ngeze gatuna baduhaye kuzuza bira papuro biri icyongereza ntakize ahananiraga nandikaga gahungu izabikora urumva ndavuga nti ubwo ururimi rwabo rwananiye n'urwange rurabatanga nagera ku ijambo rinanije yari yarabitubwiye ureba igipapuro arebye uranyumvira abona nujuje nasinye andebye mbonaho ubuntu bw'Imana ateraho ndatambuka aho Imana ntiyahanyuje ngeze Busia naho biraba ndatambuka ngeze Namanga ndatambuka ubwo se Imana ni Imana ishimwe hari icyo ashaka kubivugaho njye nakubwiye ngo Imana nta umubyeyi ntago ashobora gufata ijerekani ya litiro 25 ko Imana yarabigukoresheje nuko ari ufite capacity capacity y'umwuka wera mu buryo bw'umwuka wera nicyo kintu nashatse kuvuga nawe rero cyo wavugaga ni amashuri wowe wavuze kuba yarize kandi uyu mugabo aravuga ati kuba umunatarize Imana nagize kwiga ngira n'imbaraga icyo bita capacity usobanuza ko umubyeyi nabyitiriye umubyeyi nabyitira umubyeyi ntago jyewe Imana ishobora kuntuma irunaka ku bantu runaka nafite ubushobozi niyo bagage impamvu Imana yagutumye hari ukavuga kuriya wari ufite iyo
bagage wari ufite ubwo bushobozi no uretse turatukiraho ubwo wemeye ku Imana ishobora gutuma umuntu wari we wese ku rwego rwe biterwa na ishaka kumutuma na capacity fit yes icyo twakiranyije ni mukozi w'Imana niba ari cyo ruje kugarukaho numva icyo tukivuyeho arabyemeye yemeye ko kuba umuntu atarize ataragiye mu mashuri imasho kumutuma ahantu hose ahubwo munyibukije ikindi kintu hari Imana umuntu ashobora kuvukana mu buzima bwe akaba zifite niyo kuririmba ntabwo ukura ngo uzure umugare ngo umenye kuririmba utaruzi kuririmba birashoboka ni hakeye ariko ubundi ahandi usanga umuntu yasazuzi no kuririmba n'izisa zikuzinyuka noneho yakuzura umwuka wera Yesu akabihindura akabibaradinga hakaba n'izindi mana umuntu ashobora kuba yahabwa akijijwe niko bimeze ibyo ndabyemera Imana ihamagara Yeremiya yamubwiye ikintu gikomeye yaramubwiye ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya mama wawe nakwejeje utaranavuka mu yandi magambo Imana yo ishobora kugutoranya ukiri urusoro ikavuga ngo we ngushyiriyeho kuzaba umuhanuzi ugahanurira isi atari ngombwa kubisengera nkanjye wenda Imana impamagara ntabwo nari narigeze mbisengera nje nagiye kumva numva haje indi menyeshi ndazivuka mpabwo ubutumwa bw'abagatolika mpabwo bw'abasilamu mpabwo bw'abayehova mpabwo ubutumwa bw'abantu bose ntabwo nari narigeze mbisengera rero ahirwa nyine umuntu Imana itoranya kandi twari kukirebana n'umwuka wera umwuka wera arahari umwuka wera arakora n'impano z'umwuka wera zirahari hari abantu batemera rero ko ibitangaza bibaho muri mwe bwari umuntu Imana yabaragira ubuntu bwo mu Imana w'ibitangaza impano z'ibitangaza dusubiye inyuma gato baravuga bati bakuntu abantu bavuga baravuga bati impano z'ibitangaza zari ziriho mu gihe cya Yesu abandi rero ngo barashakisha ngo bagira gute mwe ko mubivuga we reka rero nkubwire nifashishije ibyanditswe byera Yesu ubwo yavuze ngo tuzakora ibirenze byo uranyumvira kandi uko yararejo n'uyu munsi ni kwari ahubwo ikibazo abantu nkunda no kubwira abantu bitewe gubariho ubundi Yesu yabwiye abafarisayo kuko babonye Yesu akora ibitangaza cyane bo ntabyigeze bo none baravuga bati ko natwe twituzi ko turabi imana tukaba nta na gripe twirukana yego noneho bo babona ko Yesu ari ikindi baravata uyu ni Belzebul mukuru w'abadayimoni ubakoresha Yesu ariko ari ijambo rya arababwira ngo nibi binkoza ari urutoki rw'Imana ruma kubikora ubwami bw'Imana bubaguye gitumo arongera ababwira ngo musanasu bujya aho umwana ava akagera abazi ko nta urusha simbaraga uranyumvira impamvu abantu babona ibitangaza bakabona satani ni aba satani ariko umwana w'Imana abazi ko ari Imana jyewe nagira ngo nkubwire jye mbonye igitangaza nubwo yaba ari ugikoreshejwe yambaye imyenda ya kaguri nge mbona ko ari data nubwo yaba ari satani wenda uretse ko nta nibyo ngewe mbona ko ikintu cyose gikomeye ari data wo mu ijuru gikomeye noneho bakoze b'Imana rero tukiri hano mwajye mubona ko z'Imana mwe ndabizi ko mwajye mukoresha ibitangaza rya ngo mubivuga ariko buriya mushaze kubigira ubwiru kugira ngo abantu batavuga ati abantu baranikina cyangwa baraniyemera reka mbabaze umukozi w'Imana Rugagi Inosa twabonye akoreshwa ariko abantu benshi baravuga bati ibitangaza akoreshwa ntabwo biva ku Mana kuko ibisebe bya rumaga direct agakoreka imirimo ni mwebwe mubivugaho iki ndagusubiza ntagombeye kujya kuri ubundi Yesu aho yavukiye yahakoreye ibitangaza ariko ntibamwemeye ahubwo ikibazo twe duhura nacyo nuko dushaka Imana idukoresha tugashaka ko n'abantu batwemeye uranyuvira jyewe nakubwiye nti iyo mbonye igitangaza mbona Imana amen mbona Imana nta kuvuga ku ruhande uwo ari we nge mpfa kuba mbonye igitangaza umuntu avuze mu izina rya Yesu Kristo aha wowe bivugaho iki imirimo y'Imana cyangwa se imirimo reka mvuge imirimo ya Rugagi yagiye akoreshwa na nubakirimo akoreshwa yivugaho iki reka mbanze mvuge ngo nahari Imana imuha umugisha amen kuko yaruhuye imitima y'abantu benshi Imana ishimwe Yesu ajya kudutuma atumwe intumwa yaduhaye ibintu bitatu yaratubwiye ngo nimugende mbahaye ubutware icyambere ubutware bwo kwirukana indwara ubutware bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo ibyo bintu rero bitubamo hano ubwo ari byo turwanira twebwe abahamagawe dushobora gukoreshwa ibitangaza ahubwo wabaza ngo ahubwo abantu bakabaza ngo igitangaza ni iki igitangaza ni iki ubundi igitangaza ni iki
igitangaza ni ikintu kibaye umuntu atari yiteze ko kimubaho ndetse atanatekerezaga mu buzima bwe ko icyo kintu gishobora kumubaho Imana ishimwe amen kandi ikindi twakongeraho nuko n'ubu uyu munsi Imana irimo iradukoresha ibitangaza amen nabapfuye bajye babazana babagezaho turi bazazuka naba naba ari imana yabahamagaye ntacyo tuzabikoraho ariko nazaba ari satani twebwe abo bantu tuzabasengera bazuka yemwe n'impumyi niba zihari nabo base kuko uko Yesu yararesho n'ubu uyu munsi niko ari kandi ijambo ry'imana riri kumwe natwe rifite byose Amen. Imana iwa mugisha mwishi mugize neza muvuze ibintu bikomeye reka mbashimire umwanya mwaduhaye tubwira abantu ko imbaraga z'umwuka yari zigihari niba ari nababishidikanyaho muraza gutanga nimero zanyu bazababwire musenge kuko hari umugabo umwe nabaye mu materano yari arimo aravuga ngo hano hari abantu babiri baje gupinga ngo nibahaguruke mbabwire ibyabo nibo gamera arimo Yehovah Amen no arere nicaye umukozi bara profete Claude Imana ivumugisha ndabyibuka yari yadusuye aravuga ati nihaguruke haguruka uwa mbere haguruka uwa kabiri ngo bahaguruke rero yarabarondoye haleluya yarabarondoye nibwo bwa mbere nabonye abantu baje gusenga umunsi buzura umwuka wera ibyaha byawo babibabarirwaho mbona baramenetse bararira baravuga ngo twemeye imbaraga z'imana ko zihari rero n'ukine n'abantu b'imana naye umubwiye ngo imbaraga z'imana ziracyahari naye umubwiye ngo imbaraga z'umwuka wera ziracyakora imirimo n'ibitangaza biracyakoreka naye umubwire ngo wicogora ahubwo ukomeza wizera imana amina pe fosabo odelite te posiva able podere te lansevo topa pastiva niyarara abantu ibihumbi 200 umwuka w'Uwiteka uturiho bazaze bakurikirane bumve ibyabo byose amen nibyaba bayeho kera tanga message usoza tanga message dusoreshe nino jambo rivuga ngo iki katusoreshe nino jambo rivuga ngo mukuva 8:19 haravuga ngo kandi nzashyira itandukaniro ryanjye hagati y'ubwoko bwanjye n'abantu bawe iki cyari igihe farao yari yaranze kurekura ubwoko bw'Imana Imana itoranya mu gihugu ahantu bita ikadeshi iravuga ngo abantu banjye ndabashira hano nubwo ibihugu biri buryo abandi ariko abantu banjye abantu banjye ndabarindira hano abandi bararibwa abandi barakubitwa ariko ubwoko bw'Imana ibutora kinyiza hano le postantarabia haleluya imana yacu ni imana haleluya haleluya umuririmbyi yagiye mu mwuka aravuga ngo umwuka wera kora imirimo ikomeye ngo niwe wemeza abantu aragije agera ku gitera aravuga ngo igihe ubona yuko utagifite uruko utagifite utagimufite ngo musabe tigaruka uruva agaruke abantu badukurikiye tubabwire umwuka wera reka arahari kandi arakora arakora impamvu twaje angaha imana ikaduhuriza habikemera ni ukugira ngo abantu bumve ko umwuka wera tunabahamiririze umwuka wera arahari kandi arakora kandi n'uyu mwanya arimo arakora amen Mukawera kora imirimo ikomeye wemeza abantu tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva icyo twakora dushaka uwo mukawera ni Yesu wawutugeneye shakuo muka wera ni Yesu wawutugeneye te pasiva de ateto di amina mwakoze imana reka mbasa contact zanyu zirari ku bigano byacu bya buri munsi nacyo bitwaye murakomeza murewe kuri Shiro TV abagabo baje inshuro zirenze imwe murabona ama contact yabo ndabashimiye cyane bakoze imana Amen. Murakoze cyane. Imana iwa mugisha. Kandi kubamagara muzanyitabe. Musonera murakoze cyane. Mugize neza. Tuzaza n'ukuri. Imana iwa mugisha mwishi.